Mwahisemo neza gukurikira ibiganiro bya Televiziyo Rwanda tuje kubagezaho amakuru ku buryo burambuye ngewe ugiye kuyabagezaho ndi Fiston Felix Habineza. Muri amakuru tubaza kubabwira ko hano mu Rwanda hakomeje ibikorwa by'imurikabikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi ni ibikorwa biri kuba ku nshuro ya 17 bikaba biri kubera hano mu mujyi wa Kigali turerekezayo turebe ishusho ihari muri iyi minsi. Muri aya makuru tubaza kubabwira ko mu karere ka Rubavu abaturage barenga 700 haribo bamaze kuvurwa indwara zo mu kanwa ziganjemo iz'amenyo ni ibikorwa biri kuba mu gihe cy'ibyumweru bibiri. Ikaze makuru yacu ku buryo burambuye hano mu mujyi wa Kigali hari kubera imurikabikorwa ry'ubuhinzi n'ubworozi riri kuba ku nshuro ya 17 aho abamurika udushya dutandukanye rw'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi bakomeje kugaragaza umwihariko mu kongera ibiva mu buhinzi n'ubworozi hagamijwe kwihaza mu biribwa. Mugenzi wacu Jean Paul Turatsinze yazindukiyeyo. Jean Paul, uracyahari? Ni ibiki biri kugaragara ubu ngubu muri iri murikabikorwa ry'ubuhinzi n'ubworozi? Studio murakoze cyane. Ubu turi ku murindi hasanzwe habera imurikabikorwa ry'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi aho ryamaze gufungurwa ku mugaragaro ndetse n'abayobozi batandukanye bakaba bamaze kuzenguruka bareba ibiri kumurikwa. Rero muri rusange bimwe muri biri kumurikwa cyane cyane ni ibikoresho by'ubuhinzi n'ubworozi. Ibi byose bigamije kongera agaciro ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi. Abamurika bajye batugaragariza udushya bazanye turimo kuhira ibikoresho byo mu buhinzi n'ibindi bitandukanye. Rero bamwe bajye bagaragaza ko hari udushya bafite mu bijyanye no kongera umusaruro w'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi. Ndi kumwe nabo ndetse bamwe banamazemo n'igihe baza kumurika muri iri murikabikorwa ry'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi. Ubwa mbere muje kumurika, ese noneho mwazanye kuri inshuro ya 17 niki? Ntabwo ari ubwa mbere tuje, dusanzwe tuza n'ubundi, ariko uyu munsi igishyashya twazanye ni uko twazanye imbuto y'imigozi ihinze ndetse yezeho n'ibijumba n'uburyo bwo kuyuhira kugira ngo twereke abantu uburyo ugomba guhinga ibijumba kandi ukanabyitaho byarangiza ukanabyuhira. Ikindi cya kabiri twebwe ni uko tubitunganya tukabikuramo ifarini, tukabikuramo pire ushobora kwifashisha mu mikurire y'abana ukabakorera igikoma ku buryo abana ubukure bwabo bwihuta ugereranije wenda nuko batagomba kugwingira. Yego, ntabwo ari inshuro ya mbere. Ese umusaruro mukuramo kwitabira ni uwuhe? Umusaruro dukuramo ahanini usanga bituma twongera kubona abakiriya benshi barenze abo twari dusanzwe dufite kubera ko abantu barushaho gusobanukirwa ibyacu. Niba dukorera mu burasirazuba Rwamagana, hari abantu baba batahazi batuye mu tundi turere badafite umwanya wo kuhagera, iyo badusanze hano baratumenya ndetse bakaba bakora n'urugendo shuri bakazi wacu kwiga ibyo dukora. Iki mwazanye muri iri murikabikorwa ry'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi noneho n'icyo muba mwitezemo nk'inyungu? By'ukuri ikintu twatwiteze muri ibi twajemo dushaka gushishikariza urubyiruko nkatwe twatangiye dukoresha stipend twakuye muri internship twahawe na hanga kazi twakoraga muri SPF. Mu by'ukuri urubyiruko ntabwo bakunda kwitabira ubuhinzi, ariko twebwe twabashije kubigeramo ari nabyo turi gushaka kuza hano kugira ngo tubashe kureba ko natwe twatera imbere, tubashe gufashwa n'abandi bafite ubushobozi tugahuza ibikorwa natwe tukiteza imbere. Murakoze cyane. Rero iyo ugeze muri iri murikabikorwa ryatangiye kuri uyu munsi ku mugaragaro, ubona ko harimo udushya dutandukanye, aborozi, abahinzi, amakoperative, noneho n'aba bandi bacuruza imiti y'amatungo ndetse n'inyongeramusaruro zitandukanye. Ubwo rero turakomeje tureba ese iki gikorwa muri rusange udushya turimo ni utuhe, yaba ibyo biryo by'amatungo, yaba izo nyongeramusaruro, ibyo byose bikaba binagamije kongera umusaruro w'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi. Ubwo ibindi turaza kubigarukaho mu makuru yacu atanga. Murakoze cyane. Urakoze cyane nawe Jean Paul Turatsinze. Reka tukomereze ku makuru avugwa mu bijyanye n'ubuzima aho mu karere ka Rubavu ku kigo nderabuzima cya Kigufi mu murenge wa Nyamyumba abaturage barenga 700 ari bamaze kuvurwa indwara zo mu kanwa ziganjemo iz'amenyo mu gihe cy'ibyumweru bibiri gusa. Abaturage bari kuvurwa n'abaganga b'inzobere b'indwara zo mu kanwa baturutse mu gihugu cya Denmark mu muryango utegamiye kuri leta witwa Dental Health Without Borders. Biteganyijwe ko
abaturage barenga ibihumbi 200 aribo bazagerwaho n'ibi bikorwa ariko kandi hari abagera ku 2000 bigishwa kunoza isuku yo mu kanwa kuko bari guhabwa n'ibikoresho bizabafasha harimo uburoso bwo mu kanwa ndetse n'umuti w'amenyo bifashisha muri urubyo bikorwa by'isuku yo mu kanwa mugenzi wacu Fred Ruterana yazindukiye anga hari aba baturage reka tumwe akanya Fred ubu ibikorwa bigeze henge bigeze he abaturage baravuga iki ubuzima cya kigufi abaturage batuye muri uyu murenge wa Nyamyumba baje kwivuza indwara zo mu kanwa ariko cyane cyane izo mu menyo barimo bavurwa n'abaganga b'inzobere baturutse mu gihugu cya Denmark mu muryango utegamiye kuri leta Dental Health Without Borders aho bari gukorana na SOS Children's Villages nawo n'umuryango utegamiye kuri leta hano mu Rwanda nawo urahakorera abaje kwivuza izi ndwara zo mu kanwa bashima uburyo barimo bavurwa kuko byabasabaga gukora ingendo ndende ariko bagashima ko babasanze hafi yabo arimo tuburwa bw'amenyo irya hano imbere ryaranyeganyegaga ariko ifata utya aye nyuma yo yarandyaga bikabije niko bamaze kuyikuramo numvise ndakibazo ubu ndi muzima gusa nagombye no kuguma mu rugo nuko umuganga yari yambaye yuko njyode bashyizemo aribo bazazikoreramo byabaga ikibazo cyane twaburaga abandi uko dukura amenyo ngo ubu nanahise kukivamo gatatu umuganga ari guhaza tukagenda dusubira bitewe no kuba benshi ariko hano mbaje rimwe bahise bangurira iryinyo rya rikunda undashye n'isaha ndanahirwa ndahamaze iminota 30 tari ntwayame iryinyo byasabaga kujya kurikura ngatanga amafaranga menshi none bari kuriyemo ubuntu nakibazo rwose bambaye n'imiti ngiye kunywa numva ndakibazo bihari aba baganga b'inzobere baturutse muri iki gihugu cya Denmark bagiye kumara ibyumweru 2 baraha kuri iki kigo nderabuzima bavura aba baturage kuko bazasoza ejo ubu bamaze kuvura abaturage barenga 700 ariko muri rusange bateganya kuzavura abarenga 1200 Beata Mukabahire ukuriye umushinga wo kurwanya indwara zo mu kanwa muri umuryango utegamiye kuri leta SOS Children's Villages avuga ko icyo babonye gituma abaturage bakunze kurwara indwara zo mu kanwa ari ukutagira isuku ihagije mu kanwa aho usanga abarwaye ibyo bamwe bita ifumbi kandi ifumbi iterwa no kutoza amenyo abenshi bacukutse amenyo bikomeye cyane kukamenya ubundi birwango no koza amenyo ko hejuru uburoso n'umuti w'amenyo ariko ibyo byose tukabona ko impamvu ari uko batabisobanukiwe neza uburyo bakwiye kuba boza amenyo umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya kigufi Mugisha Jean Felix avuga ko kwakira aba baganga b'inzobere ari igisubizo kuko bakiraga abarwayi benshi bifuza kwivuza indwara zo mu kanwa bamwe bakabana transferi zijya kwivuza ku bitaro bikuru bya Gisenyi kuko hano nta muganga w'amenyo bagira nko mu kwezi abo bagabaje kwivuza twahaga transferi byibuze nk'abantu bagera muri 50 bakeneye ubuvuzi bw'amenyo bajya ku bitaro bya Gisenyi babandi bashoboye kuza kumva ko ari uburwayi bumubangamiye abo nibo twashoboraga kwakira ku buryo turamutse tubonye nk'umuganga wadufasha akaba ari hano ubuvuzi bw'amenyo cyangwa se indwara zo mu kanwa ni serivisi hano dukeneye mu buryo bw'umwihariko usibye abaturage bavuwe hari abandi baturage barenga 2000 bigishije uburyo bakomeza kunoza isuku yo mu kanwa dore ko bahawe n'ibikoresho bizabafasha birimo uburoso bw'amenyo ndetse na Colgate aba baganga b'inzobere biteganijwe ko bazasoza ku munsi w'ejo ariko ku wa mbere bagakomeza ku kigo nderabuzima cya Nyundo naho biteganijwe ko bazahamara icyumweru bavura abaturage baho indwara zo mu kanwa urakoze cyane Fred Ruterana reka tuve mu karere ka Rubavu tujye mu karere ka Rusizi aho abatuye ku kirwa cya Nkombo muri aka karere bavuga ko iterambere ryabo rigikomwe mu nkokora no kuba ubutaka bwabo budahabwa agaciro n'amabanki n'ibindi bigo by'imari ibituma badashobora guhabwa inguzanyo ngo bakore imishinga yabo y'iterambere iki kibazo reka twumve uko giteye mu nkuru ya Pascal Nshimiyimana Manuel Hategeka ni umuturage w'uyu murenge wa Nkombo avuga ko mbere amabanki yabahaga inguzanyo ariko bikaba ikibazo mu gihe zananiwe kwishyurwa kuko ingwate batanga zaburaga bazigura ibi byatumye ubutaka bw'uyu murenge
bushyirwa mu kato n'aya mabanki kugeza na magingo aya. Noneho banki ivuga ati nta kindi twifashisha turifashisha yangwate umuntu yaduhaye. Bashaka umuntu wayugura hano ku nkombo akabura. Bityo rero bituma banki populaire cyangwa niba n'izindi ariko aho niyo nigeze ngana bifata ati nta muntu wo ku nkombo twakongera guhinguzanyo. Mu kwishakamwe ibisubizo, abaturage bavuga ko bifashisha amatsinda yo kubitsa no kugurizanya ndetse na sako y'uyu murenge. Gusa ngo amafaranga bahabwa ahombi ntiyatuma bakora imishinga minini, dore kwizi banki zo zidashobora kugira icyo zibafasha mu gihe kandi baba bafite ingwate bazitangamo. Biratubangamira cyane kubera ko udafite igishoro ntabwo wabona icyo ukora. Ariko umuntu afite igishoro bagerageza gukora, hano ntacyo batashobora gukora. Biratubangamiye cyane. None se niba abandi babakiriye ubutaka kandi ubutaka akaba ari bumwe tukaba turi no mu gihugu kimwe, urumva nyine bitabangamye. Nose wowe urabona utarasigaye inyuma nyine, niba utabona miliyoni nibura nka cumi kugira ngo nawe ziguteze imbere ukaba waguze ibihumbi ijana gusa, ibihumbi ijana se byaza kugeza gucye. Uburemere bw'iki kibazo bunagaragazwa na Nduwimana Jean de Dieu uyobora umurenge Sakuwa Nkombo. Avuga ko bagira umubare munini w'abakenera inguzanyo ariko ntibabashe kuzibona kuko ubwizigame bwabo buba ari buke. N'igihe kigera n'abandi bakeneye menshi bakaba bakeya cyangwa se bakaba na benshi bitewe nuko twego tugira abantu benshi baba bayakeneye, none natwe bigatuma hari igihe dushobora kubura amafaranga abahaza bose kuko turi n'ikigo kimwe cy'imari. Murumva niyo ni imbogamizi, tugira demande nyinshi zirenze ubushobozi bw'amafaranga twakira. Agaruka ku mpamvu yateye iki kibazo, umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibirigani Seti yabwiye yarabye ko ubutaka bwa hano butari bufite agaciro, gusa ubu ngo byarahindutse ku buryo kigiye gukorwa ari ukwegera aya mabanki n'abandi bashoramari, iki kibazo kikavuguturwa umuti urambye. Ntabwo abaturage bakwiye guhomberamo kuko niba ubwabyo mwakoze byo kuba mwasura n'ubuvugizi, ubwo ikibazo cyagaragaye mu by'ukuri icyo ngicyo kigomba kuganirwaho, tukaganira na BNL tukareba igisubizo cyahabwa cyangwa se umwihariko ukwiye kuba ku Nkombo. Umurenge wa Nkombo uri rwagati mu kiyaga cya Kivu, kuri ubu utuwe n'ingwa 397,000 zituwe n'abaturage 18,637. Imishinga yo kwagura uburobyi, ubucuruzi ndetse n'ubuhinzi buteye imbere ni imwe mwikenerwa gukorwa n'aba baturage, ariko bakazitirwa no kudahabwa inguzanyo zabafasha kuyishyira mu bikorwa. Pasco Nshimiyimana mu karere ka Rusizi. Urakoze cyane Pasco Nshimiyimana. Mu gihe hirya no hino mu gihugu izuba ry'impeshyi rikambye ndetse hamwe na hamwe bagagarika ibikorwa by'ubuhinzi bategereje ibihe by'imvura, abaturage bo mu mirenge ya Buyoga, Burega, Mbogo na Ntarabana mu karere ka Rulindo bo bari kwishimira ko ibikorwa byabo by'ubuhinzi bikomeje, bakaba babikesha kuhira bifashishije urugomero rwa Muyanza rumaze imyaka 8 rubafasha muri ibyo bikorwa. Theogene Twibanire arakomeza. Mu cyanya cyuhirwa cya Muyanza kiri mu murenge wa Buyoga, koperative Kurukire Muyanza ikomeje imirimo yayo y'ubuhinzi bw'urusenda. Barakoresha uburyo bugezweho aho amazi aturuka mu gitaka mu mipira ishinze mu murima wabo ikayamisha ku rusenda rwabo bitabasabye gukoresha uburyo busanzwe bw'intoki. Buri terasi twisitaraho umupira, twamara kwisitara imipira bitewe n'amazi uko angana tukagenda dufungura urusenda rwabo. N'ubu ruratoshye n'ubwo ari mu mpeshyi. Aya mezi ubundi yaraduhendaga imboga twajyaga kuzigura ahandi, ariko uyu munsi tujya kuzigurisha ahandi. Muri iki gice abaturage hirya no hino bakomeje imirimo yabo y'ubuhinzi kuko bafite amazi yo kuhira. Bagwa neza Viatel tumusanze ari mu nyanya ze yahinze muri greenhouse. Njye nuhira muri greenhouse ariko n'ubutaka bwo hanze naho nduhira. Kereka ubaye umunebwe ukinanirwa ndetse n'abaturuka hirya no hino mu tundi duce tw'igihugu nk'umujyi wa Kigali za Musanze baraza bagahinga bagashora imari n'ahangaha cyane cyane muri gihe cy'izuba. Ntabwo tuduhagara guhinga ko dufite amahirwe yuko dufite uburyo bwo kuhira. Abaturage bamaze kugira izi greenhouse muri kino gice ni benshi, ariko duha amakuru ko iki gice gifite ibanga bagendana bamaranye imyaka 8. Hepfo hano harimo amatiyo ajyana amazi yapingiye. Iki kiyaga ni icya leta, nta muntu nyirizina nyiracyo nta nyiracyo kigira.
Iyo ni damu cyangwa se urugomero rwa Muyanza rukora ku mirenge ya Buyoga, Burega, Mbogo na Ntarabana. Nyuma y'iminota hafi 30 tugeze kuri uru rugomero rwubatswe abaturage batabyumva neza. Urumva byari ibintu bikomeye kandi iki kiyaga kinakorwa hamaje kuba inzara na urabyumva. N'ahantu abaturage bahingaga ibijumba bakarya. 2024 nyuma y'imyaka 8 rwubatswe, iyi mvugo yaje guhinduka. Ubu uwaruvuga nabi bose bamureba ikijisho. Ku musaruro twasaruraga n'uwo dusarura wikubye nk'inshuro eshatu. Kuko kuri iri zuba turakora turuhira, mbese imboga zikera nta kibazo. Damu rero yuhira ubuso burenga hektari 600. Ubu ni ubuto cyane ubona, naho hanze hose hari amazi, abantu turi nta dufite umugisha yuko Leta yatwitayeho iduha amazi, imirima yose irimo amarobine nta kibazo gihari. Aya mazi aradufasha arebera izuba. Noneho no muri aya mezi. Muri iyi mirenge ntibarindira ko imvura igwa ngo bahinge. Bahora mu bikorwa by'ubuhinzi, naho yaba ari impeshyi imeze ite. Ndetse byatumye bamwe baba ba rwiyemezamirimo b'ubuhinzi bakomeye kugeza no ku rwego mpuzamahanga. Ejo ufite urugendo ndajya mu Bushinwa. Ni ukujya kunegosiya nabo Bashinwa batugurana urusenda, tukongera ubuziranenge bw'ibyo tuboherereza. Aba baturage bati mudushimire nyakubahwa umukuru w'igihugu Paul Kagame. Buriya nagiye nkurikira uburyo ajya mu mahanga, ariko ikigaragara bigaragara ko abatagiye gutembera gusa, aba yagiye kureba. Ndatekereza nkasanga ari n'umuhinzi nawe, kuko iyo umuntu atekereje guha abahinzi amazi yo kuhira mu gihe twavomesha ku tudobo tunaga amazi, ariko akavuga ati reka abantu tubashyikiriza amazi babashe kwiteza imbere, bigaragara ko ari abakozi. Kumushimira rero rwose byo nibye. Urugomero rwa Muyanza rwuzuye rutwaye amafaranga y'u Rwanda asaga miliyari 18, rukaba ruri ku buso bwa hegitari 100,000. Rufite ubujyakuzimu bwa metero 26 n'ubushobozi bwo gutanga metero kube 2,3 z'amazi mu kuhira. Theogene Twibanire irurindo. Arakoze cyane Theogene Twibanire. Reka tujye mu burengerazuba bw'igihugu, aho hegitari zirenga 270,000 z'amashyamba zigiye guterwa no gusazurwa mu bice by'intara y'amajyepfo, burengerazuba ndetse n'amajyaruguru mu myaka 5 iri imbere. Ibi ni bimwe mu byatangajwe biri mu mushinga mugari wa Minisiteri y'ibidukikije watangijwe kuri wa gatatu, ukaba ugamije guhangana n'ihindagurika ry'ibihe binyuze mu gutera amashyamba ndetse no kubungabunga ubutaka bwo muri izi ntara mu gice cyazo kigize isunzu rya Kongo Nili. Afrodis Muhire adufitiye ibindi biri mu uyu mushinga mugari uzakomatanya intara kwa eshatu. Ni igice abashinzwe ibidukikije bagaragaza ko kigaragaramo iyangirika riteye inkeke ry'urusobe rw'ibinyabuzima, nyamara ari cyo ngo kibumbatiye byinshi mu bigize urwo rusobe mu Rwanda no muri Afurika, dore ko hari bimwe mu biti, inyoni n'izindi nyamaswa bibarizwa muri iki gice ariko utasanga aho handi. Ni iyangirika riterwa n'ibikorwa by'abantu birimo gutwika amashyamba n'imisozi, ubuhigi, ubuhinzi n'ubworozi n'ibindi. Mu gutangiza umushinga uzakumira ibi byose, abayobozi mu turere dutandukanye tw'intara y'amajyepfo, y'uburengerazuba n'iy'amajyaruguru bagaragaje ko z'igihe mu byo bitezweho hakaba harimo no guteza imbere abaturage, dore ko ari bamwe mu bazawushyira mu bikorwa. Abane Emmanuel Uwizeyimana, umuyobozi wungirije w'akarere ka Rutsiro, na Nsengimana Claudie uyobora akarere ka Musanze. Akarere kacu ka Rutsiro ni akarere ubona gafite imisozi kandi noneho kakagira ubutaka bworohereye. Ni nayo mpamvu ubona mu gihe cy'ibiza cyane abantu batuye ku musozi hahandi dukunda kwita kwa hanamye, biroroha ko batsuka cyangwa ubutaka bwabo bugatsuka, bikaba byateza ibyo bibazo bitandukanye. Iyo rero tugize amahirwe nk'aya hakaza umushinga uraza kubungabunga ubutaka, biradufasha no kuzamura ubuhinzi bwacu cyane, binajyana no kongera umusaruro. Musanze kari muri tumwe mu turere natwo dufite abaturage umubare ugenda wiyongera. Ko abaturage biyongera kandi hatabayeho imicungire myiza y'ibidukikije habaho kubyangiza. Uyu mushinga rero uzadufasha ibizatuma mu
umubare w'abaturage wiyongera kuko n'imbaraga z'igihugu ariko noneho habaho n'uburyo bwo kubungabunga ibidukikije. Ubwibiza byibasiraga intara y'Uburengerazuba n'iy'Amajyaruguru mu mwaka ushize bikangiza ibikorwa by'abaturage bitagira ingano ndetse bikanatwara ubuzima bw'abarirwa mu 130. Benshi mu babikurikiranira hafi bagaragaje ko hakwiye kugira igikorwa kisumbuyeho mu kurwanya ingaruka ziterwa n'ihindagurika ry'ibihe. Umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe amashyamba mu Rwanda, Dr. Nsengumuremyi Concorde, atangaza ko uyu mushinga uzasiga havuguruye igenamigambi ry'ibikorwa byo kurwanya ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe nka kimwe mu bibazo bibangamiye igice cy'isunzu rya Congo Nili. Iri sunzu rifite ikibazo gishingiye ku mihindagurikire y'ibihe, aho ubona hari byinshi bijyanye n'urusobe rw'ibinyabuzima, byaba ari inyamaswa, byaba ari ibimera, bikeneye kwitabwaho kurushaho. Ndetse ariko kugira ngo tubigereho tukibanda no kubaturiye, abaturage baturiye iri sunzu. Ni umushinga mwiza uje gukemura ibyo bibazo, ariko noneho uwo mushinga uzibanda mu by'ukuri kwijyana imigambi, aho uzamekinga shure yuko mu by'ukuri rivuguruwe hakajyamo noneho imigambi irebana no guhangana n'imihindagurikire y'ibihe. Harimo gutera amashyamba ndetse no kuyasazura, harimo gusubiranya hagiye hangirika mu mashyamba ya kimeza, harimo kandi gukomeza kuzamura imibereho y'abaturage ku buryo n'ikibazo cy'isuri kizakemuka. Urebye nk'amashyamba y'abaturage azasazurwa agera kuri hegitari 2500, ahantu hazasazurwa cyangwa azasubizwa amashyamba hangiritse nko muri Nyungwe, ndetse n'ahantu hagiye haba hagiye hatakwa n'imiriro mu gihe cyashize cyane, ugasanga hameze ibishihe gusa. Aho hantu mu by'ukuri tuzagenda tugerageza kuhasubiranya tugere kuri hegitari 2500 muri parike y'igihugu Nyungwe, muri parike ya Gishwati Mukura, naho duteganya yuko tuzosubiranya amashyamba ahangiritse kugera kuri hegitari 500. N'umushinga uzakorerwa mu turere twa Musanze, Ngororero, Nyaruguru, Nyamasheke, Karongi, Nyamagabe, Rusizi, Nyabihu na Rubavu. Mu gihe cy'imyaka 5 iri imbere uzashorwamo miliyari zirenga 50 z'amafaranga y'u Rwanda. Afrodis Muhire, Televiziyo y'u Rwanda mu Burengerazuba. Urakoze cyane ya Afrodis, tugume mu Burengerazuba ariko tujye mu karere ka Rutsiro, aho abatuye Gikaragata muri uyu murenge wa Kigeyo. Ni muri aka karere ka Rutsiro nyine bo bari kuvuga ko batewe impungenge n'insinga z'amashanyarazi ziri hasi, none bakaba basaba rege kuzishyira ku mapoto hirindwa impanuka zishobora guteza ibindi. Kuri iki kibazo reka tubyumve mu nkuru ya Media Umurerwa. Aba baturage bavuga ko amashanyarazi bafite aribo bayikururiye insinga zinyuzwa ku biti, dore ko icyo gihe ikigo cy'igihugu gishinzwe ingufu REG itari cyabasabye kwizanira amapoto. Nkubeje bundi umwana yaraje afataho, abonye hari kuri arifasheho umuriro wese kumufata. Umahirwe twagize nuko gwari umuriro muke. Si n'abana gusa, hari n'uwaza ari umukecuru cyangwa ari umusaza atazi ibyari byo akagenda agakozaho intoki. Ubwo rero ndeba ngara bipfundike ngahariye hari abiri hasi kavuga ati umwana agomba kuza agakoraho hakareka gukoreshwa ibi biti by'intusi dutema by'ibitoke mu mashamba yacu, kuko iyo urebye usanga nta burambe ndetse ntibibashe no kuduha umuriro uhagije. Uyu munsi ibiti bashinze byarashaje, insinga ziri hasi, REG yabangiye kubisimbuza ibabwira ko izabashyiriho amapoto. Ibitarakorwa na magingo aya, bifuza ko izi insinga zavanwa hasi hagakumirwa impanuka za hato na hato ziterwa n'izi nsinga. Ngo nkamwe abanyamakuru niwe mwatuvuganira rwose, bakabikurikirana bakaza bakaturebera pe. Twasaba ko mwatubwira ubuvugizi aya matsinga agashyirwaho ku mapoto neza, tugahabwa amatsinga mazima. Ikintu twifuza, dushaka ko izi nsinga bazizamura bakazishyira hejuru tukabona umuriro, twese tukabona umuriro tugacana. Ubuyobozi bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe amashanyarazi REG ishami rya Rutsiro bavuga ko insinga ziri hasi zigiye kwakurwa, ari nako hashakishwa ubushobozi bwo kubaka birambye uwo muyoboro. Aba rero mu rwego rwo kugira ngo tubafashe, kuko ari umuyoboro muremure, byabaye ngombwa yuko twiyambaza ubuyobozi budukuriye. Turimo turegeranya ibikoresho bikenewe, ubu twabonye amapoto yo kuba twakwifashisha kugira ngo izo nsinga tuzivane hasi. Kaba rero twizeye ko mu gihe kitarambiranye iki kibazo turagikemura. Ku bijyanye n'uduce tumwe na tumwe tudafite amashanyarazi, ubuyobozi bwa REG bugaragaza ko abaturage bashonje bayishiwe, harateganywa umushinga uzahuza imiyoboro yo mu karere ka Karongi na Rutsiro.
Umurerwa Media mu karere ka Rutsiro. Reka mbashimire cyane mwese twabanye muri aya makuru mbararekeye gukomeza kunogerwa na gahunda za televiziyo Rwanda. Njye ndi Fiston Felix Abineza, igicamunsi cyiza.